igihe nk'uko Imana yampaye yaje kumpira ijambo arambwira ngo ndangurure mbwira isi yose. Koresha mikrofone neza. Yego. Ndangurure mbwira isi yose abari mu Rwanda n'abari hanze ku isi bari Burayi n'abari hehe bose. Ngo mbabwire ngo igihe ni iki ngiki kirageze kandi kirasohoye. Amahirwe bafite namwe bagomba kuyakoresha. Ubu bafite amezi ageze muri 5 yo kugira ngo bahenda Imana ibagarukeho. Hanyuma ikindi nagiye kubona mbona ko Imana agiye kunyereka mbona amafaranga ajyanyagiye hasi. Abanyamafaranga ajyanyagiye hasi. Ngiye kubona mbona abantu benshi bari kuyarwanira mbonye bari kuyarwanira ya mafaranga barwaniye mbona ahindutse umuriro. Ayo mafaranga barabatwitse kandi uwayafataga wese yatwikwaga nayo. Nuko Imana yambwira ngo dore n'ubutunzi bwanduye abantu bari kwirukira. Umuntu uzi ko yambara kaberwa akagira gutya agiye kumera nk'uwambaye ubusa. Ko muko Imana yabinyeretse. Abahanuzi babaye imari mu buryo budasanzwe. Kubera iki? Kubera ko nabirabifo abahanuzi b'ibifo. Nuko Imana yambwira ngo witegereje bandavuze ngo narebye. Yambwira ngo genda urangurure. Imana ishimwe. Hanyuma y'ibyo ngibyo rero nuko Imana yambwiye ngo hari ibindi nzakubwira bizakurikiraho ngo kandi umuntu wese nabyumva zahindi umuntu wese nabyumva uyu mwaka ubaye umwaka utiyageze kubaho mu myaka yose. Hari ikimenyetso Imana itambukijeho umwaka impamvu kandi uyu mwaka ubereye isi yose. Ikindi uyu mwaka hajemo icyorezo gisha. Hari icyorezo nabonyemo gisha gitangira ku bihugu duturanye. Yambwiye ngo hanyuma y'ibi ngibi hari ibintu izambwira bidasanzwe. Imana ushize naravuze ngo ntaga abahanuzi n'abakristo babera igihugu umuvumo bakibera umwako hako bakibera umugisha. Rero abantu basenge bongera amasengesho bongera basenge. Yes, ni by'agacu gakomeye kuduhitamo hano kuri Gonarike Plus. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Ngewe nitwa David, njye mugiye kubana muri kigano nkanakibura. Ariko nanone kuri kamera za Gonarike Plus muri kubona umukozi w'Imana, umuvuga butumwa, umuhanuzi w'Imana, umwana w'Imana. Ikiruta byose akunda Imana n'abantu. Uyu munsi umutumirwa wacu ni Innocent, mumukunze hano kumubona hano kuri Gonarike Plus. Uyu munsi rero Imana yemeye ko twongera kuganira nawe nyuma yuko mu gitondo yanyandikiye akambwira ngo hari message ashaka guheza muri rusange cyangwa se ku bantu muri rusange bizera Imana cyangwa se ku bakristo bizera Imana. Yambwiye ati hari message nshaka guheza abantu bizera Imana, ariko nanone hano babwira n'ijambo ry'Imana. Nanjye ndavuga ati nta kibazo rwose ndamwakira kuko ikindi gihe aba ninjye bamuhamagaye. Uyu munsi Imana kwa yamuhaye iryo yerekwa akaza hano. Hanyuma Innocent karame ndakwakiriye. Yego. Yerekwa ndimo nuka ngo dutangiye n'isengesho nkavuga ibyo mbona nanjye. Imana kumugisha. Kadusenga Imana. Kwasenga. Okay, murakoze. Kadusenga Imana. Mana mu izina rya Yesu uri Imana yo kwiringirwa, Imana yo kwizerwa ibihe byose. Tukubanje kubaho nta uzagusimbura. Tela silebo shainimanda lantala sive elantolebonia lala si ebodi drala bosi avo. Urakoze Mana kuri uwo kwizerwa mu izina rya Yesu. Amen. Hanyuma rero kugira ngo tuze gutangira tuze kubona kanya kugira ngo twumve message Imana yaguhaye, reka tubanze tuganireho gatoye. Yego. Innocent uragaragara neza. Nzi kare kigikumbwiye. Reka tubanze tuganireho gatoye nyine manze ngo kugaragara neza. Yego no kuri Imana gumugisha. Ni imbabazi z'Imana. Nawe uzi neza ko wambaye neza. Biri mu masezerano. Yes, nambaye neza. Kera nibwo baje bavuga ati ngo kwako nambaye neza, wambaye neza rero ngo mpaye nk'ijana kwako wambaye neza. Niba wowe nakwaka ijana niwe nakwaka note of course. Anyaka note. Ibi ni amasezerano kandi amasezerano yacu yasohoye ntabwo tubarya twenyine. N'ibindi bizaza n'ibindi bizaze. Ubu muri turasangira nta kibazo. Bisobanuye iki kugira ngo umukozi w'Imana abe igaragara neza? Uko umukozi w'Imana agomba kugaragara neza. Ubundi mu buzima busanzwe no mu buzima bw'umwuka by'umwihariko umunyamwuka niwe akagombye gusa neza cyane kuruta umunyamubiri. Kigute uko umunyamwuka azi nkanjye ubwanjye. Iyo mfite wenda nkavuga ngo ndafite parufe, ndafite isabune, ndafite amavuta, inkweto imeze neza. Iyo ni base y'umukozi w'Imana
agomba kubagiza ashobora kuba adafite n'imyenda myinshi ariko afite parufa humura afite ibyangombwa impumuro nziza afite isabune yo gufura niyo koga amavuta meza wisiga ubundi ukambara neza amasogisi ameze neza imyenda y'imbere nayo isa neza ubona umukozi w'Imana ku ryano hose yajya kuvuga ubutumwa batakwigira ati turumva oderi ihumura ukundi kuntu kugira ngo n'ubutumwa uvuga abantu babashe kubwakira neza abantu babwakire neza nyine ukavuga Yesu usukuye mu mutima no ku mubiri yego iri ni isomo abantu badukurikiye b'abanyamwuka b'abahanuzi niba ari umuhanuzi dukurikiye abakisi bo basanzwe babizi ko bino bintu ari ingenzi kuri bo ariko ni isomo ryiza twagombye kwigira hano njya nkunda kuvuga ijambo ngo twumve turebe ariko tuniki yego sama jambo 3 kumva ukareba ariko nanone ukanagira ute ukiga yego ubwo akakana abantu bakige gusa neza kugira ngo ubwirize ibyo ubwize n'abantu babyumva mwatwaganira avuga ati biragoye kubwira mu bantu Imana izabatabara uwo kigaragara ko utaratabara hari igihe wenda udafite n'imyenda yo kwambara ariko muri mikeyi ufite ukayisukura mu buryo uyibamo neza mu buryo uragira ahantu ntibakwitaza bakavuga bitewe nahe kujyanye uri Imana ishobora nkatwe idutuma ahantu hatandukanye hakomeye nshaka no kuvuga ngo ndakujyana ahantu hakomeye rero Imana yabona ko uzi gusenga ufite ishaka ariko ugira umwanda hakaba harahita kujyana wenda ukajya ahantu hakomeye bafite tapi yabo nziza wakuramo inkweto gasanga bateye ikibazo bakakubwira ati rero hari abantu hari ikintu abantu bakwiye kumenya reka kano kantu mite nkavaho tuhita tujya ku bindi ikintu abantu mukwiye kumenya burya uko mugira mu ngo z'abandi bakakubwira ati ngo nta kibazo ambara inkweto burya hari ikintu baba bigize ute birinze ntabwo nabyemera bagahita bakubwira ati ambara inkweto nta kibazo si ngombwa gukuramo inkweto nawe ukabyishimira ati bakubashye burya hari ikintu baba birinze Yesu yagiraga mu Yuda akamuyuda yagera mu baki mu bandi bantu basanzwe akigaragaza nk'usanzwe ariko adatakaje karite yabo atatakaje karite kari Yesu kari umwami rero kuba wambwira ngo nzi wawe ngo wowe ukuyemo inkweto ngo ngiye nkomeze nambe inkweto ngire hakurya ntago ari byo tinakubashye ngo wanyubashye oya wose kutiyubashye ngo uzikomezanye buriya hari ikintu babirinze bavuga ati uyu muntu nakuramo inkweto turi buze kumva ibintu bitari byiza yego wangizaho kavuga ati ukaza ugashima Imana ngo ejo bundi mperutse kujya ahandi hantu Imana yanteye iteka ngo bakuyemo nge ntinakuramo inkweto hanyuma rero mu buryo bw'umwuka umeze ute mbomeze neza David ndashima Imana ndashima hanyuma mu buryo busanzwe nkunze kukwakira mu bihe by'amasengesho uyu munsi nawe uri mu bihe by'amasengesho ndabitangira kuwa mbere ndabitangira ejo ndabitangira ejo yego ejo samedi last day hari ibyo twari turi gukora twasenze turasenga Imana ikora iby'imbaraga ariko gahunda y'amasengesho turakomeje yaratubwiye hari iminsi 2 yatubwiye ariko nimara kuva mu iyo ngiyo minsi nihaye yo gusenga nzongera mfate ndibiri Imana yavuze ubwo uratangira ibihe by'amasengesho yego kuwa mbere hari ubugiye gusharije gushaka izindi mbaraga cyane hari umwe twigeze kugana avuga ati ngo none uwo turi buze ko gusengana uyu munsi ni par seconde ariko bayinasa ntabwo ujya witinya umunsi n'umwe ntabwo ujya witinya nk'ubu kare ku Imana gukoresha imbaraga y'Imana kurimo ntabwo ujya witinya icyo gihe hari igihe nanjye mvuga ngo Mana nyine nkagira nkabangira muri ikintu kintera ubwoba ni ubwoba bw'ibihe nshobora kugeramo nkavuga ngo muri tuza abantu benshi David ntabwo ngira ubwoba ngiye ngo nkitinya pita ngi ibintu byose mbisunikira kuri Yesu mbimusunikiraho bati Yesu ndabona ngize ubwoba muri ibi bihe nk'ibi ngibi ndabona bikomeye ungirira imbabazi tuva iruhande rwanjye na gatoya ubwo nibwo bwoba ngira nkatinya nkavuga ngo mbese Imana iramutse imvuyo byagenda bite ibyo nibyo bintera ubwoba nta kindi cyantera ubwoba kuvuga ngo ndagusengera kuvuga ngo ndagutuma irantuma aha ibyo ntabwo wabintera yego hanyuma rero hari nk'abantu bamara kubona bageze nko ku rwego uriho bakavuga ati amavuta yanjye ahantu atagomba kujya hakoze ngiye ko mbona nta naho ndagera buriya njya mbona ariko ariho bigitangiye aho ugeze kameme hari aho ngeze ariko ngewe buriya kenshi ikinezeza ni uko nshobora kuba mbanye n'Imana neza hari skandari cyangwa se hari urwego umuntu ageramo wenda agasenga Imana kuko umuntu agitangira
atandukanye n'umuntu umazemo igihe asenga kuko birivuga ngo abahanuzi bato n'abahanuzi bakuru ariko muri rusange nuko icy'agaciro kinini nuko Imana ibikuzi neza cyangwa se mubanye neza n'Imana connection yawe n'Imana iri strong ikomeye aho ngaho nibyo biba bifite imbaraga naho kuba navuga ngo maze igihe kinini kirekire mu bintu by'agakiza ku ruhande rw'umubiri yego ku ruhande rw'umwuka haruka Imana iri kubona ko ari igihe kirekire nanone kandi cyane gusa kuri nge pe igihe maze kinini nsenga shano kuri pe mbanye n'Imana igihe umaze senga Yesu yanyeretse ibintu byinshi bitandukanye mu gihe maze nsenga kandi yanyigishije ko nshobora kugenda mu buryo bwose nuko nshobora kwitwara muri uru rugendo yego yaguhaye itware gutya genda gutya yego ajya nsanga akambwira ngo bigenza gutya byitware gutya buriya kenshi iyo umwuka yagiye mu muntu yari mu muntu akigendera ntago umuntu abari we ntago wakigengwa na mwuka wera ntuzasanga umuntu agakora ibyo yishakira byose nta mutima umucira urubanza kuko mwuka wera nyine aba yarigendeye kandi biravuga ngo aho mwuka wera atari abantu bigira iki ibyigenge niyo mpamvu uzasanga umuntu wese ahari ari gukora ibyakumva ntacyo bimubwiye mwuka Imana yagiye abantu bakora ibyaha bakumva nta kintu bibabwiye baba bameze bati ese David umuntu avuze ngo Imana yamubwiye ngo nagura 2,500 ngo nibyo birasubizwa kandi nibaza ukuntu tanga aya mafaranga niho urasubizwa bakarya kandi bakumva Imana yabasubije kandi akayarya kumva nta nubwo bafite disi akumva nta nubwo bafite uwo ngo mwuka Imana yaragiye yigize ikigenge mu maso y'Imana yego ntekeza amafaranga kuntu bayarya bakabaga umutima akavuga ati Imana yabasubira nawe yashima Imana ko yamusubije kandi se ayarya kandi umuntu ayarya nibyo bavuze ngo barabisengeye bazabirebe ntibinakoreke ntibinashoboke kuko impamvu Imana ihita ibyihorera hari igihe umuntu Imana igiye gukora igitangaza ashobora kuzavuga ngo shango nigeze ntanga ifeza hari umuntu ahaye amafaranga aransengera bicamo ibyo rero ntabwo Imana ibishaka ariko njye ntekeza ko uyu muntu waba yatanze woba yakoze icyo agomba gukora oya nta mwuka w'ubwenge aba afite ahubwo nta mwuka w'ubwenge n'umwuka w'ubushishozi aba yarigendeye buri wese agira mwuka w'Imana hari umwuka w'Imana ukubwira ngo ibisibyo ari umuntu ashaka kubwira David akavuga ati David ndashaka gukorana ikiganiro nawe ndi kunywa mitsingi urumva hari umuntu washaka kuba wabivuga sibyo hano navuga ati ndashaka gukora ikiganiro nandi kunywa itabi kubera mwuka w'Imana uri muri wowe agahita akubwira ati ntibikabeho ko waza hano nakwakira umuntu kunywa itabi nanamenye ko urinywa sinakwakira wabanza kwatura ukihana uwo n'umwuka w'Imana uri muri wowe aramutse yigendeye rero mwuka w'Imana aramutse yigendeye aramutse agusize wazagira akire nabandi bakaza ari kunywa amatabe n'inzoga babivuyeho n'amaso y'abana akabibona kandi ukumva ntacyo bigutwaye kigiye mwuka w'Imana zaba yarigendeye hanyuma tugiye kujya kumva message Imana yaguhaye ndetse unaza no kutubwira ijambo ry'Imana yagushize ku mutima uyu munsi urabizi ko ngiye nkunda ijambo ry'Imana nkunda ko abantu tukomeza kumera neza nubwo abantu bagiye banshinega ati David ba bintu ugiye gukora mu by'ukuri nta abantu bazabikurikira ino sabona ariko biri kenshi ikintu cy'ubwenge abantu barakirwanya ikintu kiri mu bwenge kandi kiveho n'umwuka w'Imana abantu barakirwanya impamvu abantu bakurwanya babonamo Imana ariko amaso yabo ntagaragare ntabibone kuko Yesu aza gucungura umuntu yavukiye i Betelehemu urumva avukiye i Betelehemu ku muryango uciriritse urumva abantu bavuze ngo yewe ngo rango niyo muntu ngo uzacungura isira ngewe ngo pura ni fake ariko ntibigeze bavuga kuri Herode mu kuvuka kwe ntago bigeze banagutekereza ko nta nibi bigeze bamuvugaho batekereza ko Herode azabagirira n'abazabababaza kuko nta inyenyeri ya Herode yari yarazimye nta nyenyeri yavukanye ariko wavukanye inyenyeri nziza abantu bamuvugaho cyane ufite inyenyeri imuyobora ufite inyenyeri imuyobora mwuka w'Imana muri we bamuvugaho byinshi bakavuga ngewe nagiye gukora bino bintu bakameza n'ingero bakanyeka ibiganiro byagiye bikunda bagabona bifite bazi ibyo biganiro byari byo ngo reba kino kiganiro cyarakunzwe ati wowe nujya gukora biriya urabona hari umuntu uzabira bakanyereka abo byanze yego kenshi nyine umuntu ukora wenda ibyo uzaba uri gukora wowe kubera ko birimo Imana bazakwereka abo byanze wowe uzahita ubabwira ngo kubera ko bo byanze nta mwuka w'Imana ntabwo Imana yabashigikiye bo babikoraga ngo nkabo ariko nge kuko Imana iri kumwe nanjye kandi nyoboye reka mbere ko bigiye gukunda ariko hakundi nyine abandi babura wowe ukaboneraho abandi baburira kandi ko byanakugendekeye
abandi bahahiye bakabura uwo niho waboneye niho nahahiye urabona aho abandi baburiya wowe niho uhagira ukahabonera yego niko byanakugendekeye n'ubu ngubu niko biba binameze umuntu ushobora no kubyinjiramo kubera ko David yagiye abirimo reka tubigire David Imana yaramuyoboye maze kumuyobora ngo ukora ibi ngibi kandi nzabana nawe ngo haye mwuka w'Imana muyoboza suzi ko nawe uri umuhanuzi w'Imana buriya naba nicanye n'abantu nkawe mwuka w'Imana arakuyobora akakubwira ngo kora gutya kora gutya kora gutya uyu muntu mubaza uri kubariza isi yose n'abashumbuzi kubabarizamo hanyuma tugiye kumva message Imana yaguhaye ndetse n'ijambo ry'Imana yagushize ku mutima Innocent mukisi uyu munsi iki kibazo ngonze kukibaza umuntu wari wese nakiriye kandi sinzacika intege kukibaza sinanzarambirwa kukibaza ndetse nzizera neza ko namwe mutazarambirwa kucyumva Innocent mukisi uyu munsi yitwarate ye nawe bikurenga ako ntago ndi hano hafi nagiye nagiye hari ibintu mwuka w'Imana arimo aranyereka umukristo wo muri iyi minsi ukagomba kwitwara icyambere no guca bugufi no gusaba imbabazi ubundi umukristo nyakuri arangwa no guca bugufi no gusaba imbabazi kandi akemera ibyaha bye umukristo nyakuri agomba no kubana n'abantu bose amahoro kuko niba uri umukristo ukamenya ko utari kubangama nta bukristo bwawe ariko igihe cyose uri umukristo uramenya ngo mwuka w'Imana muri wowe nabangamiye David avuga ngo David urumbabarire nakubangamiye nkavuga ngo Mana imbabarire nawe David umbabarire uwo niwe mukristo ubundi Imana ibishaka umukristo nyakuri nuvuga ngo mushumba ibi ngibi nakoze ntago ari byiza nakoze nabi mutima uncira urubanza umbabarire n'umushumba mwiza nyine ukundi ntama nakavuga ati ndakubabariye kandi bigahita byibagirwana ibyo yakoze byose umukristo nyakuri agira imbabazi kandi akibagirwa ibyo yababariye umuntu yamubabariye kubera ko yamubwiye nabi yamututse yamuvuze akamubabarira akanibagirwa ko yigeze amuvuga agakomeza kumugirira icyizere uwo niwe mukristo nyakuri niba utababarira umuntu ngo numara kumubabarira burundu umufate nk'umuntu utaraguhemukiye ubukristo bwa burimo barajegajega ariko umukristo nyakuri arababarira nyakuri arababarira umukristo nyakuri yihanira kureka umukristo nyakuri yemera intege nke ze aho ziva zikagera akanasaba amasengesho ngo amusengere aze kwambara imbaraga uwo niwe mukristo ikibabaje rero nuko mu nsengero abo bakristo ni bake bashoboka muri 90 mu ijana abakristo nkabo ngabo ni 10% bahari bemeye intege nke zabo bakaba bavuga ngo kuba ndemera intege nke zanjye birampindura umupagani ntago bimpindura umupagani ninjye Imana ishaka gukorana nanjye ntago ndavuga kuri Dawidi cyane ariko reka mvuge mu bihe byacu by'ubu ngubu Dawidi we mu gihe cye yarakosaga akambara ibigunira atiteye ku cyubahiro avuga ngo nakosheje ndi umunyabyaha rwose kuba nzi guhanura kuba mpanura Imana inkoresha ntago bingira igitangaza kuba narota rimwe nkarota inzozi zigasohora ntago bingira Yeremiya ntabwo bingira Yesaya kuba nazirota zikaba ntago bingira undi muntu udasanzwe rero byakagombye kugira ngo bimpe kugenda nciye bugufiya ntabwo byakagombye kuvuga ngo bingize Yeremiya ngo bingize Yesaya ngo ndahanura ivumbi hano bavuga ngo barandura ivumbi rigatumuka umva ngo ndaguhanuriye mwa ngo ivumbi rigatumuka ngo ndahanura ngumva ngo ivumbi rigatumuka cyangwa se kayita kubwira ati narahageze ngo ndahanura ivumbi riratumuka ivumbi riri barangura ariko siko biba bimeze hako nibure yavuga ati Imana yangiriye imbabazi Yesu yakundaga gukoresha ijambo avuga ngo bibuke ushaka data ntibibuke nshaka Imana igakora igitangaza iyo kenshi umuntu avuze ngo biba mu nyungu ze Imana irabireka ariho mpamvu ushobora gusanga abantu benshi bari gukererwa mu rugendo bakerejwe n'abantu bari kubasengera babasengera mu izina ryabo bakizira mu izina ryabo n'ibyubahira Imana yababona ikazabona ko bizaba mu nyungu zabo Imana ikabatinza ariko mu by'ukuri umuntu uri mu nyungu z'Imana iyo ari gusengera umuntu aravuga ngo Uwiteka kubw'imbabazi zawe
bw'imbabazi zawe nzagushima uyu muntu nubikora ndakwizeye ibimukorere nzagushima kandi icyubahiro cyawe kizakomeza gushirwa hejuru Imana igahita ibikora yabikorera na wa wundi Imana yabonye ko icyubahiro kisasura ku Mana agahita ajya mu rusengero kuvuga nuko ndashima Imana Imana yakoreye mugenzi wanjye igitangaza cyumutse igitangaza kivuga igitangaza kigaragara akabivuga gutyo Imana ikabikora yego. Hanyuma rero reka tujye kumva message Imana yaguhaye nizeye ko abantu badukurikira bari buze kuyumva neza. Twabanje kuganiraho ariko aka niko kanya ko kumva message Imana yamuhaye, ariko nanone turacyafite imyanya myinshi, umwanya wo kumva ijambo ry'Imana n'umwanya wo kumva nimero y'umukozi w'Imana. Ku bantu bifuza gusengana nawe tutitaye ku bantu bafite nimero ye, ahubwo turi kwita ku muntu uje ubu bushyashya, ari we muntu nyine umuntu dukurikira aribwo bwa mbere adafite nimero y'umukozi w'Imana, niwe turi kwitaho muri aka kanya. Uyisanzwe uyifite niyo ngiyo. Yego. Hanyuma message naje guhabwa nuko Imana yampaye. Yego. Dufatira ibiro dusomere muri ya telefone yawe basomere yego muri Amosi 8 mbagere muri Amosi 8:11 bahanuzi bato ba Nahumu ba Obadiya yego ni igitabo cya nyuma cya Old Testament ya Old Testament ni muri yego page 852 angasi Amos 8 hakurikirana na Mika Obadiya ku bahanuzi ba nyuma tangira kuri Matayo kuri isezerano rishya Amos nayibonye 8:11 yego. Dore mu minsi zaza ni kuwiteka avuga ni kuwiteka Imana ivuga komeza soma nta kibazo. Haranditse ngo dore mu minsi zaza ni kuwiteka Imana ivuga nzatera inzara mu gihugu nzateza inzara mu gihugu urakoze nizaba ari inzara y'ibyo kurya cyangwa inyota yo gushaka amazi, ahubwo izaba ari iyo kumva amagambo y'Uwiteka. Yego komeza subiremo cyangwa ngomeze hasi komeza 12 kandi bazajarajara bava mu nyanja naye mavuye 8:11 12 yego kandi bazajarajara bava ku nyanja imwe bajya ku yindi yego bazavikasikasi bajye iburasirazuba bazakubita hirya no hino yego bazashaka ijambo ry'Uwiteka be kuribona. 13 uwo munsi inkumi nziza n'abasore beza bazishwa n'inyota. 14 yego abarahira icyaha cy'Isamariya bati bari icyaha cy'Isamariya bati ndahiye Imana yawe Dani we yego kandi bati ndahiye umuhango Berisheba uhoraho nabo bazagwa kandi ntabwo bazongera kubyuka. Ijambo haryumvishe dukomeze nahangaha yego mushaka kurikira aho ngaho ngo dore munsi zaza ni kuwiteka Imana ivuga nzateza inzara mu gihugu ntizaba ari inzara y'ibyo kurya cyangwa inyota yo gushaka amazi, ahubwo izaba ari yo kumva amagambo y'Uwiteka kandi bazajarajara bava ku nyanja imwe bajya ku yindi bazava ikasikasi bajye iburasirazuba bazakubita hirya no hino bashaka ijambo ry'Uwiteka be kuribona. David ibi bihe ntago tubirimo ngiye gutanga message aho umuntu ari kuvuga ngo ari gusengera hamwe akavuga ngo ubwo nsengeye i Kigali nyuzwe kangira Rusizi ubwo ngiye Rusizi ndumva nyanyuzwe kazamuke Musanze ubwo mvuye Musanze ndumva ntanyuzwe reka nzamuke Iburera ubwo mvuye Iburera nkumva ntanyuzwe kanzamuke Sedogo ubwo nzamutse Sedogo nkumva ntabwo nyuzwe kanjye mu Rusesimanza ubwo mvuye mu Rusesimanza kanjye muri gabanya ifiriti ubwo mvuye mu gabanya ifiriti reka njye ndabirambiwe ubwo mvuye ndabirambiwe reka njye mu Bisate nta kunyurwa ubwo mvuye mu Bisate reka njye muri Muhungwe ubwo mvuye muri Muhungwe reka njye muri Kanyarira ubwo mvuye Kanyarira reka njye mu bimene byabo mu bimene ahantu yita mu bimene ubwo mvuye mu bimene reka njye muri gabanya juice naho harahari nshuti yanjye. Ibi bihe David urumva tubirimo cyangwa nago tubirimo? Ibi bihe bisa nabyo
reka dukomeze ngo abasore beza Bese. n'abakobwa beza bazagira ishaka ryo kumva ijambo ry'Imana Yego. ngo ariko imitima yabo ntabwo izigera igira gute ituza kubera ko abantu benshi banze gushaka ijambo ry'Imana mbere bigishobokwa bagifite uburyo bagifite agahenge bagiye kurishaka bitagishoboka noneho bababwirize nibamara kubabwiriza bihe kwifatira bafashwe bavuge gutya ngo barafashijwe ariko amahoro mu mutima bure mandi basange babwire ngo nubwo mushaka gufashwa ariko igihe mwakagombye kubikenera cyarabarenganye ni nko kuvuga ngo uri gusaba imbabazi ngo ntibagufunge kandi waranze kureka hakiri kare ibyaha cyangwa umuntu akavuga ngo kumva umuntu bakamuga ati wabyemera hakiri kare ukavuga ati wapi muzana ibimenyetso wapi ntago mbyemeye agakomeza guhakana ibimenyetso byaboneka akabona gusaba imbabazi vuga ati kuki utasabye imbabazi hakiri kare ngo babarirwe utararushya abantu rero nabo abantu benshi igihe nk'uko Imana yampaye yaje kumpira ijambo arambwira ngo ndangurure mbwira isi yose koresha mikrofone neza yego ndangurure mbwira isi yose abari mu Rwanda n'abari hanze ku isi bari Burayi n'abari hehe bose ngo mabwire ngo igihe ni iki ngiki kirageze kandi kirasohoye amahirwe bafite namwe bagomba kuyakoresha ubu bafite amezi ageze muri 5 yo kugira ngo bahendahenda Imana ibagarukeho kuko igihe kirageze ngo bayibwire ngo bakenera n'abahanuzi babwire ngo none se mwatubwira nibura imitima yacu igatuza yego none se mwatubwira n'imitima nibure wenda tukabona tugize agahenge bagiye kubibura hanyuma ikindi nagiye kubona mbona ko Imana agiye kunyereka mbona amafaranga ajyanyagiye hasi abanyamafaranga ajyanyagiye hasi ngiye kubona mbona abantu benshi bari kuyarwanira mbonye bari kuyarwanira ya mafaranga barwaniye mbona ahindutse umuriro ayo mafaranga barabatwitse kandi uwayafataga wese yatwikwaga nayo nuko Imana yambwira ngo dore n'ubutunzi bwanduye abantu bari kwirukira mu buryo bubi bari kwirukira mu buryo bubi butavuye ku Mana ariko ibyo byose kubera ko bitavuye ku Uwiteka kubera ko bitavuye ku Mana bibagezeho ingaruka kandi iyo ngaruka ni mbi cyane izaba ingaruka kuri bo ingaruka mu kazi kabo ingaruka ku bana babo ingaruka ku byo bakora kubera iki ayo mafaranga anyanyagiye ni imitego batezwe kugira ngo n'uwari ufite ibyiringiro ku Mana ahita asohoka agenda avuga ngo Imana nta kimaze ikindi cya kabiri nuko Imana aje kunyereka yagiye kunyereka mbona andi mafaranga nanone kandi nyuma yayo ngo yabatwitse ngiye kubona mbona amafaranga menshi abantu benshi bari kugenda bari kuyatera amaguru bayakandagira mu yandi magambo amafaranga agiye guteshwa agaciro amafaranga agiye guteshwa agaciro wari ufite umutima w'amafaranga agiye guteshwa agaciro amafaranga nawe uyafite agiye kukupfira ubusa kubera iki impamvu agiye kugupfira ubusa Imana yitegereje irareba isanga umuntu wese icyo yishingikirizaga Imana igihinduye ubusa kubera ko Imana bayimye iki umwanya hari aho bigiye kugera n'ufite amafaranga yabitse arira yareba situzi ko amafaranga ari ibisubizo ku banyamubiri abenshi bavuga ko iyo ufite amafaranga bufite byose bari igisubizo ariko umuntu ufite amafaranga agiye kumera nk'utayafite umuntu ufite akazi agiye kumera nk'utagafite umuntu uzi ko yambara akaberwa akagira gutya agiye kumera nk'uwambaye ubusa ko nk'uko Imana yabinyeretse yego umuntu wese uzi ko afite imodoka agiye kumera nk'ugenda n'amaguru kubera iki nk'uko Imana yanyeretse anyereka ibihe haba ku isi ndetse no hanze yabyo ibihe byamaze guhinduka kandi umukristo nk'uko Imana yanyeretse umukristo ahindutse umukristo nyakuri umuhanuzi nyakuri ahindutse nka diyama ihishwa ahantu abantu bose bazi kuko ahantu hose bazi hari diyama abantu barayirwanira hafi kuyicaniraho abahanuzi babaye imari mu buryo budasanzwe kubera iki kubera ko na biriya bifo abahanuzi b'ibifo
ariko abarimo neza ntago ari bifo ariko abarimo neza ni bazima nyine. Kubera iki? Imana yatandukanyije ibifo n'ibintu bizima. Nagiye kubona mbona uruganda ariko Mana ushimwe, nagiye kubona mbona uruganda mbonera gutunganya ibintu ibyuma bikomeye. Ibyo byuma bikomeye najya kubona nkabona ibindi byuma bimeze nkabona bari urundi ruganda ruri gutunganya ibimeze nk'ibyuma ariko ari bya plastike. Ariko ibyo bya plastike byasaga n'ibyo byuma bya original. Nuko Imana iravuga ngo dore n'abahanuzi bazima n'abahanuzi bari mu buryo butari ubw'Imana ariko bashaka gusa n'abandi bazima ba original. Nuko Imana irambwira ngo dore aje kubatatanya. Urwo ruganda najyaga kubona nkabona abahanuzi ibyo byuma byafo bakoraga muri plastike, najyaga kubona nabona babishyize ku isoko babirambikaho ikintu nkahita mbona birafindamye. Nuko Imana arambwira ngo ni ibihe bigiye gufindamisha abo bantu, abo bahanuzi, bitewe n'ibyo tugiye kwinjiramo, bigiye kubafindamisha, bigiye kubazimiza. Ibihe by'ubukene, ibihe byo kubura ubwenge, wamara kubura ubwenge ukizira, ibihe mu buryo bwinshi butandukanye bigiye gutuma abantu bizira mu buryo budasanzwe. Ariko nabonaga bya byuma bya original, nkabona biteretseho ibintu bikomeye amatoni n'amatoni y'amakontineri, nkabona nta nubwo kinyeganyeze, nta nubwo kigeze gute, nta nubwo kivuyeho. Nuko Imana yambwiye ngo nabo ni ibihe bigiye gutuma imbaraga z'Imana muri bo zigaragara, ngo kandi iki nicyo gihe zigiye kwerekanwaho. None ibyo bintu nabonaga bibatsindagira ibyo byuma, nkabona ntabwo ibyo byuma binyeganyeze. Nagiye kubona mbona ubushomeri bwinshi, mbona ubukene, mbona amagambo menshi, ariko umukristo umuhanuzi nyakuri nkabona akomeje gukomera, nkabona akomeje guhanura, nkabona akomeje kuvuga Imana neza ukiri atari uko bayimubwiye, nkabona akomeje kuyivuga neza. Nuko Imana yambwiye ngo witegereje, mba ndavuze ngo narebye, yambwiye ngo genda urangurure. Imana ishimwe. Hanyuma y'ibyo ngibyo rero Mwuka Imana yambwiye ngo hari ibindi nzakubwira bizakurikiraho, ngo kandi umuntu wese nabyumva azegera Imana cyane, agira ishaka, anayibwire ngo wambabarira ugasubiza inyuma, ariko ntibizaba bishoboka kugira ngo ibihe bisubire inyuma, ngo yongera kumbure, yumva kumbuye hagati ye n'Imana ubusabane, akumbuye ijwi ry'Imana. Ntago bishoboka, ntago bizaba bigishoboka. Rero Imana yatanze umuburo ngo amahirwe ni aya ngaya. Amahirwe ni aya ngaya. Igihe kiri kugenda nkuko amazi atemba ntasubire inyuma, kuko amazi ari gutemba ntagasubira inyuma ngo bishoboka. Iri ni ijambo ry'Imana. Mwuka Imana yambwiye ngo ayo mazi ari gutemba ntasubire inyuma, ni ijambo ry'Imana ritazasubira inyuma. Ubwo nyine ryatambutse, uryumva azaba yaryumvishe ubu ngubu, ntabyo kuvuga ngo none ngo kubera iki. Ijambo ry'Imana ribwira abantu kwihana no gukomera mu byo bizeye no kunyurwa n'uko babayeho, ririmo riratambuka. Nta gusubira inyuma ngo za iyo menya gusa, za iyo menya zibaye nyinshi igihe kirenze. Igihe cyarenze David, igihe cyarenze. Kandi mbonye rwose abambaye neza n'abambaye nabi bose bahagaze ku murongo umwe. Nukuri bose bahagaze ku murongo umwe. Kandi abantu benshi mbonye bagize ikintu bita kwicuza, ngiyo menye Uwiteka we, ngiyo mbimenya. Bibaye ku bantu benshi. Rero kankubwire, uyu mwaka bibaye nkuko umuntu ashobora kwambara umwambaro awihindurije, nagakiza mu bantu. Abantu benshi mbonye kwihinduriza ku mwaka. Uyu mwaka ubaye umwaka utiyigeze kubaho mu myaka yose. Hari ikimenyetso Imana itambukijeho umwaka, impamvu kandi uyu mwaka ubereye isi yose, sino mu gihugu gusa, ni isi yose, sino mu gihugu gusa. Ubaye nkuko umuntu ashobora kwambara ipantaro akayihinduriza. Ukabona ipantaro isa neza ariko ukabona ipantaro irihindurije. Bibaye ku isi hose. Kandi uyu mwaka ku muntu wese arawubonye, abati uyu niwo mwaka mbonye kuva navuka. Imana ishimwe. Ikindi, uyu mwaka hajemo icyorezo gisha. Hari icyorezo nabonyemo gisha, gitangira ku bihugu duturanye icyo cyorezo, ariko Imana abayo hari uko yagiye kubashira muri nibumva icyorezo. Umuntu niyumva icyorezo azumva icyorezo. Hari igihe umuntu avuga icyorezo umuntu agahita aja mu mubiri, umunyamwuka nyumve neza. Ni icyorezo cy'indwara, ni icyorezo cy'indwara kigiye kuza muri Afrika,
ndetse no ku isi muri rusange. Kandi icyo cyorezo kigiye kuvugisha abantu benshi, abandi bahinda umushitsi. Ni nkacyo kimenyetso Imana igiye gutanga, kigiye gutuma abantu benshi batangira kuvuga ngo nyamara ibihe twari tuzi bya kera byarahindutse. Naje kukibonera ko mwuka Imana yaje kugiye gute, yaje kumbwira ngo nze kubitangaza. Ntabwo abantu bariko kumva ibirunga birutse, ariko nacyo mwuka Imana akemeye nk'ikimenyetso. Kirunga kigiye kuruka nanone, kandi impande kongera kubibibutsa, kigiye kongera kuruka, umuhanda usaduke kabiri, ibintu bizambagurike, abandi bantu birukanke, ariko ni ikirunga. Rero abantu basenge mu buryo budasanzwe, ni igihe cyo gusenga, bagabanya ibiryo, bongera amasengesho. Ushize naravuze ngo ntago abahanuzi n'abakristo babera igihugu umuvumo, bakibera umwako, hako bakibera umugisha. Rero abantu basenge, bongera amasengesho, bongera basenge. Kandi si no gusenga kubera ko babona ko wenda ibintu bishobora kuba bitameze neza, wenda no ku ruhande rumwe bitameze neza, n'urugero inzara, ibihombo, umuntu agasenga kubera ko ari ibihombo biri gutuma asenga, kubera ko igikundiro cyagiye, kubera ko abantu wenda bari kuvuga ngo akahara akazi bigatuma umuntu asenga cyane. Ariko umuntu w'Imana asenga mu bihe byose. Iyo niyo message, kuko ngo abasore beza n'abakobwa beza, iyo wumva ngo ni abasore beza, ngo ni abakobwa beza, ningiye gutanga urugero hano mu gihugu cyacu, ariko umwiza n'umwe ni Kristo, umwiza n'ufite Imana muri we, wabitse ijambo ry'Imana mu mutima we kugira ngo adacumura kuwiteka. Uwo niwe mwiza. Imana ishimwe. Benshi bazakenera kumva ijambo ry'Imana. Hari abantu b'abasitari Imana igiye kuzana mu murimo w'Imana, nabo bapfukame bihane basenga, nabo bagiye gupfukama, bapfukame imbere y'Imana. Komwe ko Imana yangeretse, bagiye kubakira mu makanisa batari bazwi, batari bitegeye ko banaje mu rusengero. Abo ngo bagiye kwinjira mu rusengero. Nabyo ni ibimenyetso Imana yagiye impereza. Yambwe ngo hanyuma y'ibi ngibi hari ibintu izambwira bidasanzwe Imana ishaka gukora. Imana bamugisha. Hanyuma n'ubundi kugira ngo dukomeze, reka dukomeze mu ijambo ry'Imana. Numva nge nta kintu narenzaho, ijambo riri muri minota mikeya, ukoresha iminota mikeya pe, kugira ngo tuze kubona n'akanya tuze kuganiriza abantu, tubaha nimero yawe ku bantu bifuza gusengana nawe. Ni karibu. Yego. Katire ijambo ry'Imana nanone kandi muri Yesaya 42 Yesaya 42 18. Kamagere Yesaya 42 18. Kamagere ngiye kuhagera. Umugaragu w'Uwiteka. Yesaya 42:18. Nanditse ngo mwamfa amatwi mwe, nimwumve, mwampumye mwe, nimurebe, mwitegereze. Hari indi mpumyi atari umugaragu wanjye, cyangwa hari indi cyangwa ndekeraho. Soma ngaho gusubitura. Hari indi mpumyi atari umugaragu wanjye, cyangwa hari indi ikindi gipfa amatwi atari intumwa yanjye ntuma. Hari indi mpumyi atari umuyoboke wanjye, kandi hari impumyi itari umugaragu w'Uwiteka. Subiremo. Yego. 18 aranditse ngo mwabipfa amatwi mwe, nimwumve, mwampumyi mwe, nimurebe, mwitegereze. Yego. Hari indi mpumyi atari umugaragu wanjye, cyangwa hari ikindi gipfa amatwi atari intumwa yanjye ntuma. Hari indi mpumyi itari umuyoboke wanjye, kandi hari indi mpumyi itari umugaragu w'Uwiteka. Yego. Dekeraho ngaho. Imana igumugisha. Nabumvishe mikimurisha. Abantu b'Imana cyangwa se abahanuza, abakozi b'Imana bavuga butumwa muri rusange. Niba Imana ivuze ngo mbese hari impumyi atari umugaragu wanjye, hari igipfa amatwi atari umugaragu w'Uwiteka, umvira ijambo ko rivuga rero. Buriya nibyo twatangiriye tuvuga, iri ni ijambo ry'Imana. Ntago ndasobanura byinshi, ariko ryo ubwaryo rirasobanutse. Twatangiye tuvuga ngo mbese abakozi b'Imana, umukozi w'Imana niba Imana imubwira ngo ntukibe, ntukirwanirire, nzakurengera, nzabana nawe, ntukake inyungu, ntukagire gute, akaba ibyo yikorera. Ese uwo nguwo si igipfa amatwi? Ese uwo nguwo arumva, mba yarumvije se imba itaragize gute, imba atarabiretse, atarabyihoreye?
Imana ishimwe cyane. Amen. Hari agatekerezo gatoya ngiye gutanga karimo ijambo ry'Imana ariko mbite nsoza ngo impyisi hatanze itegeko ko ishyamba rigiye gusha. Yego. Ngo noneho intare zitanga itangazo ravuga ngo ishyamba rigiye gushya. Ngo kandi ikindi cya kabiri ngo intare nazo ziravuga ngo kuva rigiye gusha reka turebe utunyamaswa dutoya turya rishe natwe twagize gute twariye. Yego. Inyamaswa zose zirirukanga ziramenye zirirukanga ngo intare iragenda ibifasha impyisi. Ifasha impyisi iyihereza bakamati bakame wowe ube iki ni igitekerezo gikomeye. Wowe bakame fata ucunga iyi impyisi ntagira akantu na gato ukuraho hanyuma nkomeze nshaka izindi. Yego. Bakame ngirasonza ni igitekerezo ariko ko numva birumvikana ko bakame ntiyarya impyisi. Ngo none bakame irasonza ngiracunga ngireba ahantu hose nirya ku murizo intare irazivuga ngo uyu murizo wagiye. Nirya ku maguru intare irazivuga ngo amaguru yagiye he. Nirya ku maboko iravuga ngo amaboko yagiye he. Iravuga ati reka ndya amatwi ntagira bimenya. Bakame iragenda irya amatwi yombi. Iriya amatwi yombi intare iragaruka izanye umuhigo. Iravuga ngo none bakame iritegereza isanga amaguru ahari byose biruzuye. Iravuga ati baka aya matwi wakuyeho ariye ko yariye. Bakame iravuga ati rwose wantarewe ntabwo iyi mpyisi yari ifite amatwi. Ati kandi yari yafite ati yari ifite amatwi imba utayifashe imba yirukanze kuko umaze iminsi uri gutanga itangazo ko ugiye ishyamba rihiye kandi ikindi mugiye gushaka inyamaswa murya izindi zarirutse kubera ko zabyumvishe zifite amatwi. Iyi rero nta matwi igira niyo mpamvu wayifashe. Iyi bidafite amatwi iyi bifite amatwi imba utayifashe ariko kubera ko nta matwi igira niyo mpamvu wayifashe. Abantu rero benshi nta matwi bagira yaragiye. Iyo baba bafite amatwi bakagombye kumva umuburo w'Imana. Imana iratubwiye ngo mbese hari indi mpumyi itari umugaragu wanjye. Hari ikindi gipfa amatwi kitari umukozi wanjye. None niba utari gipfa amatwi uracyari gukora ibyaha Imana iri kubwira ngo ibi ni ibyaha uracyari kubikora. Uku gusambana n'icyaha niba ufite amatwi uracyabikora. Amatwi ntayo yarapfuye. Imbari mazima wareka gusambana. Imbari mazima wareka gusinda. Imbari mazima wareka urwangano. Imbari mazima wareka ubwo bugome bwawe kuko ufite amatwi yakagombye kumva ngo Imana yarambwiye ngo sinkirwaniriye. Ufite amaso areba hari indi mpumyi se atari umugaragu wanjye. Wa mukozi w'Imana we, wa muhanuzi we, wa muvuga butumwa we, wa mukristo ujya gusenga ku wa mbere ukagera kundi wa mbere ugakora amasengesho ukiyiriza kuko amaso yawe ntareba aho ibihe bigeze. Ntari kukwereka mu mubiri mu mwuka ko waguye. Ntabwo uri kureba ko ibihe byahindutse. None se indi mpumyi ni iyihe? Mwakira ijambo ry'Imana. Amen. Yes, turakoze cyane mukozi w'Imana kubw'ijambo ry'Imana utugejejeho. Numva nge nguwe neza kandi nishimye mu mutima. Na message Imana yatambukije na magambo akomeye ariko nanone nkuko abivuze udafite amatwi ni utari buze kuryumva kuko inkuru zagiye zitambuka ari nyinshi. Imana yakoze kunyibutsa message. Tuzi kuntu Noheri na Bonane kuntu abantu babyizihizaga. Noheri na Bonane ugiye kuba umunsi ushaririye. Umunsi ushaririye cyane ku muntu wese uri mu Rwanda no hanze. Umuntu wese umwaka ugiye kuzamubihira kamubera uyu munsi wa Noheri na Bonane bigiye kuzabihira abantu benshi. Niwo munsi mubi cyane ugiye kubihira abantu benshi. Yego bitandukanye nuko bawizihizaga. Habaye changed, habaye impinduka. Yego hanyuma turagushimiye cyane ariko nanone tugeze muri kakanya keza ko kuvugana nawe ku bantu bifuza kuguhamagara gusengana nawe kugira ngo udufashe n'ubundi utubwiye nimero yawe ku muntu wifuza gusengana nawe natubwiye n'igisabwa kugira ngo umuntu abe yaguhamagara. Igisabwa cyo nta gisaba kugira ngo umuntu abe yampamagara. Nsengera abantu ku buntu ntago mbishuza aho baba baherereye hose Imana ibamugisha. Nimero yanje ni 0788 25 40 iyo niyo nkoresha kuri WhatsApp ndetse no guhamagaraho. Hari igihe ushobora kumpamagara ntumbone ariko ukabanyandikira message kuko mfite abantu benshi nsengera. Kwa kwandika message akavuga ngo ndashaka ko unsengera ariko ntumbwire ikibazo cyawe. Nibyo byiza. Imana ibaho umugisha rero twasenga Imana.
yego umuntu aragira kwizera nafate kuri screen natangira ni ikiganiro nigitangira kikanasozwa Imana imugire neza. Mana uri Imana yo kwizerwa, Imana yo kwiringirwa. Talasile bosha inahaya kotala binimanda tela ma shaido kia la haido mela menda la kondele kia ndanga umenga shia bonimanda imla hain lebosi lebroshem la hain lome andala bi enemai. Umuntu wese ukozeho nakire, umuntu wese wizeye ni yakire. Urakoze kuri Imana mva gusengana mu izina rya Yesu, amen.